azanya kuyincira eh azanya kuyincira ibyo uri kumbaza iki imparemye yo nabyunze eh nago mbize nge ese uwe wakifuza ko umukobwa nago nako okay ubwo icyo niki si cyambere uteganya kuzarungurwa ryari nimbona boyfriend na confiance kintu kibe nakoze nkavuga ati nacho nacho uruka kuryama tuje kwa muganga oya nge nta kindi kintu ngira none telefone ngiye gukira hino telefone nawe ushyira hino telefone none aho tripi mute hano gatoya ni wawe ndizo wa abagabo sense abantu kandi nabo bashatse abagore ariko nati ubona nge nta nabikora nategeko birihana bibihana nabikoze none wo bajye kondega eh nabikoze akandi ko nzabasha ntago yagukura ku nzoga shanago yazinkuraho ubwo najya nzinkwa nihishe nyine ariko nkazinkwa izina ry'Imana narubwo nzikunda cyane uzi gukunda inzoga kuruta abantu yego mpaye nkunda inzoga kuruta abantu nyine ngiye zituma nishima kandi ndikunda mpaye ngiye ndikunda iki ndikunda ukunda inzoga kurusha abantu ukunda inzoga ntabwo wankora ku nzoga nge ukunda inzoga kurusha abantu nawe ntabwo nkukunda tu Kunya nibi. Iki kigano ngiye kukireka. Kunya nibi. Ubu abantu bari ku isi ntabwo dukunda. Hello guys, nitwa Papa Gikomango mu Muyahudi Official na mwenye Made in Rwanda Miss Ubushinwa Papa Kibwa Informas TV bageza ibiganiro bigiye bitandukanye zungereza Ubundi mara Imana Manzu manzu ngambe ngaga gakeya mwana Oye shamani mbaba ni Kamera no kamera no muza gi Niki gakeya manura ho gakeya urebe n'ukuntu yambaye sha Nidukwe tukire mariko umwana mwiza mujye mu muhera Shambara n'ukuri Basigire gutyo kumana Ni fake. Ni mu kigano ndakirariza gute. Kandi muzane. Yego yego. Turakwakire kuri Famous TV Show. Turakwitana. Nitwe na Severita. Eh? Owe na Severita. Owe na se. Owe na se. Owe na se. Owe na se. Owe na se Violette. Uhitamo kwambara kuno ninde waguhitiyemo cyangwa ni wowe wihitiyemo? Cyane yihitiyemo. Uhitiyemo kwambara kuno? Yeah. Wisiga amavuta su? Ni. Uraza kwegereza wenda kamikura. Eh. Wisiza amavuta? Eh, nisiza amavuta. Gusa wisiga ayo mavuta? Nevi. Eh? Nevi ya. Ni wowe kumana ya kanyura. Niko ubundi abakobwa tumenyere sa muhagarara kuno uko eh ntacyo kuraho mikoro eh sa nkuwegama abakobwa menyereye abenshi baravuga ngo muri Kigali nta mukobwa ukigira imoko nibyo koko eh imoko eh barazigira ubuse urayi ndayijyana se yacitse katwumbe oya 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 nagibere ryaguye eh nago ryaguye Nago ryaguye pe. Ni wowe wihitiyemo kwambara kuno. Wagendeye kuki? Wambara. Wagendeye kuki? Ku munsi. Uko munsi wari uteye. Uyu munsi ni kwa gatandatu. Ni muri weekend. Wagombaga kwambara uko muri weekend. Yes. Ariko none. Ni muri weekend. Niko, ufite imyaka ingahe? 22. 22? Ni 2. I'm going to go to the house. Uruhetse? Nta mwana ufite. Oya nta mwana ngira. Reka reka. Ako mfite abo ndera. Aburi. Yego. Gute? Mfite abana ndera nyine abisengenezwa banje. Eh.
Niko, kami muri zukuru. Na kisuko ni switch. Ndi. Aguruka mwere. Aya. Aguruka, usangu aguruka mwere. Chaman. Gato ya uhaguru kugumya huri. Kumahuri. Cameraman. No no gaho. Bafiti kwa kundi. Gote se. Riku cameraman yende mera no. Buya konga bodeso. Uri suji? Ii ndi suji. Uri suji? Ndi suji man. Sho? Mbawari landiyo. Ndiyo. Nukuri. Nwe si mani nzo kanjiri? Kupata kama mpundurira. Ngo kama mpunduri. Mani mbawari. Kama mpunduri. Niko? None se? Ugeze imyaka nk'iyi ngiyi utararyamana n'abagabo kubera iki? Kubera iki? Iyo ukoze icyo cyaka. Shaka nka? Ubundi kuri Vumasti yo hageze habe n'icyaka habe naka. Ese ko ufite iso? Se kira kiri kureba ute. Hoya mari bagumaho. Guma ariko, gumaho. Nabagiye. Wajya muri teretana. Aha. Mari nari wa mutinye. Eh. Ibaze mama kino kiganira kibonye. Yes. Uri kunywa inzoga? Ndikunywa inzoga. Ese reka tuvugishe ukuri. Ikintu cyiza wakoze kuri nosi ni iki? Ikintu cyiza nakoze kikanshimisha se cyangwa kigashimisha abantu wowe n'abandi muri rusange kikagirira nyine n'abantu akamaro kintu nakoze ashatse ubu ni igiki uheruka kubesha rya ndakibuze pe gute kibuze kikira kintu nakoze se Chanach. Ikintu cyiza wakoze ntacyo. Chanach. Ikintu kibi wakoze ukicuza. Ukavuga ngo ntago uzongera kugikora. Ni igiki? Ntsuriyamara n'umuntu atabifaye. Oya nangari se ni igiki ni ukuri oya pe nkicuza se ko nazongera kugikora oya na mani nago ibyo bintu njya mbikora for sure erega kubikora mvuga ntagari ukubikora kora kanya buri segonda Waje kanse byose. Bari uzumwe nkubitira kantu kamwe konyine. Tumwe twawe. Bari uzumwe nkubitira kantu kamwe. Ara uzumwe musore. Hadi ni iki nakoze? Eh? Kintu kibi nakoze nkavuga ati. Nacyo. Nacyo. Uruka kuryama n'umuntu yaje. Na mani nago njya mbikora tu sinzi mpamvu utaye kunyizera sibyo ni ukuri ndi isugi ese dusanze utariyo turasheta nyine tu turajya kwa muganga oya njye nta kindi kintu ngira none telefoni ngiye gushyiraho ino telefoni nawe ushyiraho ino telefoni noneho turipima ute hano gatoya ni wowe ndi waneje ingwefero uhita uza nkwereka uyu muntu umucekingi ibyo gusheta ahubwo nta nubwo nyibikoze banzuzi ndakuramuraburiza ni uko siko nyine nake oya ni abanga ni ukuri yakamakumyabiri n'ebiri sindabikora ukuntu uteye ni ukuri sindabikora hano handitseho ngo iki fendi ni uruganda naruguze ni uruganda nageze ngo nuramubwire kuri hariya fredi ego yezu ni fendi ni uruhe ruganda
Nuganda nyine witwa Fendi. Nago zi n'inkweto zo ziro make. Anso Fendi. Ukori ukori amyenda se. Ni n'inkweto nyine tu. Ngiye bakunze kudukurikira. Tugiye kureba neza ko kuko nibwo uyu mukobwa ari isugi. Oya nakuna nago wabire ibibikwirika. Oya ibibirebwa. Kure imyenda. Oya. Simubwira ndakoresha ubuvuzi gakondo. Oya. Je ubuzi gakondo bwe? Je ubwo nemera ni kwa muganga nakindi. Ubuvuzi gakondo se nabwo wemera? Oya nabwo nemera. Kubera iki? Na nyine nabwo nemera ngiye kugita cyane. Utemera ibyo iwanyu? Naribi, naribi. Nese ubuvuzi butari gakondo. Kurungurana ugushaka se cyane? Eh. Bana gushaka kurungura. Nabyo neganye. Ako bajanga. Oya mba baratigendera. Hari ibyo batubwira ngo hari gukoresha agakingirizo. Sibyo? Ese waboneje umbyaro wowe? Nyine umva nkubwise kandi umajije ngo njya kubwira icyo nakoresheje. Ndi kukubwira nyine nibyo batwigisha mu ntoza mu buzima bw'imyororokere. Hari no gukoresha agakingirizo. Hari no kwifata. Kwifata byanze. Kwifata byanze ngo ukoresha agakingirizo. Ariko ngiye narifashe ntabishoboye. Nicyo kigaragaza rero niyo mpamvu ibi bintu byo kwifata byanze. Bakumva ko bakwe niba kwifata byanze. None se ushetse agakingirizo gacitse. Ntabwo mbizi nge. Nari nkubwiye ibyo batwigishije muri biyoloji. Ndese agakingirizo ntabwo kacika. Ntabwo mbizi. None se ba Yohani. Shakunda uburaya. Ndese. Ndenda mubaza. Nabaye gikuri noneho. Ewe. Rebe ikintu yikoreye. Narabyara ndi kumubwira ngo agire inama abandi bakobwa. Nawe yatanga. Nta nama watanga byibuze abandi bakobwa bakureberaho. Nama se. Ndabizi ko batanyuma. Mama wawe yaguhaye urumva cyangwa se urebera kuri mama wawe bituma utatwarinda uyitwariye mu rugo iwanyu ni nk'ibihe yakwigishije nyine umuco wawe ikintu mama wawe yagusangije muri ubu buzima kigumye kugufasha nk'ibintu bitatu gituma natatwarinda se cyangwa se wenda ntube wajya mu ngeso mbi zo gusambana
nubwo numva atari ingeso mbi n'ingeso mbi ikintu cyatuma nge na samba na se cyangwa nabikora mu kandi yabikora nuko ngondo umuryango wanje sio kaya na urangu samba na nago umuryango wawe wanga eh samba nyina nago umuryango wawe wanga ariko uri kubutesha gaciro gutesha gaciro gutereye none kuki ubyaye wanyu iyo umukobwa ugeri wabo agomeza gukomera uko yarameze uko bamukunda niko gona nkije ahubwo binabaho bikaba karusha wowe wenda wowe nugira ubakobwa bakabugera niko uzabifata ariko harabandi batabifata utyo none uwo mugabo rero ukuntu abe mutenda batabana uraza kugereza mikoro ashobora kumwihakana umugabo aguteye inda afite amafaranga sibyo ukaryamana n'umuntu akagutera inda wayikuramo cyangwa wayibyara nk'ubu birabaye nabikoze ngo nayikuramo niyo mpamvu nirinda kubikora wakora iki rero wabikoze byabaye namubyara nyine namubyara namubyara iwacu nubwo namba babaje ariko nyine ndabyinda tukujya bitazaba uteganya kuzashaka ubukwe nako umugabo ukazakora n'ubukwe eh nzabukora uwe mustari mu Rwanda wakoze ubukwe enons kiramani kiramani eh nabonaga busa neza tu burimo nabari oya si nuko sukara abastari gusa nabonaga bo abari abagenera nabonaga nyine basa neza kiramani eh nibona nabonaga basa nabindi ku Rwanda nge narebye nibona nabonaga ashaka kuza mu gapenda oya benda oya itutu oya abamba kunda ku Rwanda rwabo nibyo nibyo bakora ariko winari kirano kabi ngwino ha uyu mukobwa mu mbare cyangwa iki kirano kabi umuntu nibaza aho birangora kumubaza eh umuntu nibaza niki kigituma utamwibaza eh abwe ni uko kuva yabo yasambanye n'abakobwa n'abahungu babiri bonyine wa wabyemeye Nessa nyine kandi nje sinabikwemereye. Parare. Ubwo ngumva fashije. Ese wolf kuma. Imyaka 22 nta mwana. Ubu ntiwaheze kuyikiga narihezeho pe narimo mubwira ngo hano njyewe ndebwaho n'abakire bagenzi banjye ndebwaho n'abantu b'abakire barongora ukagenda ukajya mu rugo ugashaka ukabya 22 uzi ko leta noneho ubu ngubu ari 18 kurongora imbere none si iyo myaka 22 irenze ntabwo aharomborwa haba hakintu wangora ngo uyu aba hashaje none se wabyarira akanyaraye oye se utankora ngo kamera yirya were eh rega no turebe Yo. Nasa njara ishira kamwe? Cyo urishira kamwe? Bush nayo ifite binga. Nuko mba mbuze ngo cyangwa makano tumenye. Yego. Nyamaze na ndimo ngugira inama ya Kigabo. Inama yo kugira utese. None uko kuntu wicaye. Bigaragaza umukobwa wigishe Kigabo. Hego Yesu. Ibi bintu bikora abagabo bonyine. Abagabo se nsaba kandi nabo bashatse abagore ariko nati ubona nge nta nabikora nategeko biri hana ibi bihana ibyo ngibyo mu muco nyarwanda kirazira nabikoze noneho bajye kundega nabikoze kandi ko nzabanze be ngo yabikoze ukibuke wabikoze tega none ubwo se nka mama wayumvisha wabikoze
azi kuyareze neza mama se mama ndamukunda mwana suka yumvuga tumusuhuza wowe ndamusuhuje azakibona n'ukuri kumusuhurisha inzoga bari kwifata ku muntu nashake nashake inzoga niza bagabo siza bato nako inzoga niza bakuze siza bato Nase nge sindi mukuru. Ese watagiye ku nzoga rya. Inzoga se. Cera pe. Sinabe, senya mbeshi ubundi. Cera. Okay. Nibi nakaye kantu kagakoryo kakubayeho mu buto bwawe. Uje wibuka ugaseka. Kababaje kandi kandasekeje kakubayeho. Sanaga. Uje ukugaseka nyine ewan kakubayeho ukiri mutoya bikagusetsa kakana kubabaza. Chanako. Nutu twagiye tukubaho mu ishuri. Mu ishuri se? Bika nambabaza se? Hano ubwo narugo wigize kuba byibuze uri nko kumwe na sheri wawe nkagasuzika kagucika kabura suzi. Oya. Ari feke. Ese bwo uri kumwe na sheri wawe ukumva ushaka gusura wabikora gute mani nasura tu nasura no se yanwari iki ubundi mba numva umukobwa atasura kubera iki se ahubwo umusore nasura ngiye ndasura ngiye nasura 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 pe ngo ngamavangingo ngo umukobwa utaraciye imyeyo ibyo bintu nabyo nzi pe ni ukuri nabyo nzi kandi narabyize ariko nabyo nzi nabyo nzi imana ibyo bintu nabyo nzi ndi kukubwira ko nabyo nzi nabyo nzi imana ibyo bintu ntabwo mbizi bayica hese ubundi uyica ku gitsina Yakoye sugu bana ibintu buri kuvuga nabo. None se urujya ibyo ngibyo nibisanzwe ntabwo ari ibintu badutera hamabuye. Umukobwa wese akwiye kuba yaraciye. Utaraciye bamujyana hehe? Umva nkugire. Utaraciye bamujyana. Nikera baramusenzaga. Nikera. Guse niba ari umuco wahozeho. Wahozeho nyine. Ariko tuzahora. Mama. Ubundi abari ba kera barambaraga bakikwiza none wewe wambaye agakabutura ikibero ndi kukibona ni byiza birasa neza ariko pe ugereranyije n'igihe cy'ubu kera nk'ibyo ngibyo warabyambaraga ubu wabona ahantu ubu urabyambara ahubwo umuntu akavuga ngo wambaye neza wawe kandi nawe wabimbwiye kandi nawe wambwiye ko nambaye neza sabimbwiye wambeshye ubwo wambeshye nge icyo nakunze ni wambaye agasaraba keza agasa ejo ni na pasika ejo ni pasika reka genda ese pasika ni iki muri rusange kuri wowe pasika se eh harya ngo ngo iki nimba ngo Yesu yazutse nabyo nabyo nzi ko ari pasika gusa ngo Petero ubu ngubu ejo niho yasangiye Yesu yasangiye ejo kwa gatanu mutagatifu niho yasangiye ne n'umwazi yasangira na Yuda Yuda arimo agenda atambara ashaka ahantu amugurisha mu make cyacumi arabanza arakira gusa ahantu se ubundi kino bavuga ngo icyacumi cyo mu rusengero cyaturutse ni kimwe Petero nako Yuda yagurishije Yesu urumva Yesu baramwica abakirisitu bagenda birukanga ngo bajye gufata Yuda urumva ngagarura ayo mafaranga Yesu bere kumwica basanga amaje kurya ku kimwe cyacu baba baravuze ngo twikusanye dutange kimwe cyacu iki Petero ya Yuda yarari yego yego amamiliyari yariye kimwe cyacu yose Yuda ari umugome. Yuda ari umugome. Ngo yari kavukire. Yari kavukire. Akavukire ujye batinya uvuka he? Uvuka he? Uvuka ishana ibanga ryanjye. Oya, mvuze ko ari ibanga ryanjye.
Nibanga ryanje. Ari bwo kwihakanida yakubyaye. Oya nago nyihakanye tu. Nago nyihakanye. Gute. Gusa mvuka mu Rwanda tu. Ari kagace. Agace ko nibanga. Mvuka mu Ruhenge. Mu Ruhenge. Wapi ni kukibuye? Kukibuye? Ego Yesu wacu. Nuwe utaresha. Ariko ndagushimira rwose tuganiye neza ariko ntago wancika nakubajije utubazo twanjye dutoya cyane tutarenga dutatu icya mbere nuramuka ushatse umugabo agasanga utaraciye imyeyo ukavuga ngo ntago twabana utaraciye azanya kuyincira azanya kuyincira ibyo uri kumbaza iki imbari imyeyo nabyo nze ngo imyeyo Ese kubivuga birakaze si byanyu. Nago mbizi nge. Ese uwe wakifuza ko umukobwa yayicyomye bavuga. Yumva n'ukuri shakira. Wende ubwo nyine simbizi buri wese aterwa n'icyo akunda. Eh. We ntabwo ubikunda. Nta nibyo nzi nakunda ibintu nazi se. Nge nakunda ibintu nazi. Nago nako. Okay. Ubwo icyo ni iki si cyambere? Uteganya kuzarungurwa ryari? Nimbona boyfriend na confiance. Boyfriends. Nubu ni uri kumpamagara. Turangize. Ubwo ni boyfriend? Oya. Hello? Yes, kwize haze. Yo, eh. Mani nani sobe kwa muganga? Warurimo umbe cyaguri isuki kandi uri mu mbira umuhungu ngo yaza kuza kukureba mani n'umushuti wanje tu ni best wanje aba best baratwika batwika unyumvara eh no sa best bose baravukana umva kuvuga eh je baba niba baho umuntu muryamana ukumva ni sawa cyane kurutana na boyfriend wawe n'umu best wowe nyine ku giti cyawe yeah umukunzi naramubuze ngo ndabona ndamukuraheze kereka ntawe unyeme oya nago nago njya kukubaza ikibazo cya nyuma none n'ubwo twisoza ikiganiro bibaye ngombwa ko umuntu uri ku isi ari umukobwa mugenzi wawe urumva kandi utegetswe ko muzajya muryamana nta wundi muntu uriho wabyemera cyangwa nawe wava ku isi ari umukobwa mugenzi wanjye byaterwa n'ibintu biri ku iyo si turiho ibintu biri ku isi gutya mbona bigumyeho tugasigara turi babiri nanjye ubu tutazapfa nta kintu kindi kizatuba twaryamana najya muryamana reba muri kamera ngo ngiye najya ndyamana na mugenzi wanjye ari twe twenyine turi babiri dusigaye ku isi naryamana nawe Ari feke chamana. Nana kuvuga ngo nubwo ari bibi. Ni bibi se gute? Ndese ubu niki cyagushimisha kuryamana na mugenzi wawe? Nuko nyine twa turi kuryamana. Ukaje musambana nta kibazo. Eh, none sa yabandi ko ari twa tuzuye ku isi. Ase bundi byo bintu. Ese ubwo mwaryamana Mubi ko byabu no dikimya bavuze ngo byabu te byaba neza cyane no akugira ngo ubane
n'umugabo ugukubita ugutesha umutwe wabana n'umukobwa mwikundanira mwibera mu mahoro. Yego. Inyungu ni kibi kiri muri. Inyungu se. Inyungu se gute? Na mane. Abasore muri. Muri yemera. Na hano ugomba kunda tu, munda basaza banje gusa. Ndagukunda? Abasore. Eh? Nyine ndabakunda twaba inshuti pe. Ariko inahaga umuntu ibintu by'urukundo tu. Nabo. Urukundo rwari rumwe rw'abantu babiri. Nago ndukunda. Kubera? Ndarwanga nyine. Kubera? Ndabanga mana. Eh. Sutaniye na jole. Nawe dutaniye se gute? Nukuvuga ngo nta numugabo zasha. Nzamushaka ariko aniko nugupfa kubana nawe ngurangize umuhango nzamukunda nzamukunda ariko sinzi tu nzamukunda ariko nyine ubu ngubu narabona fiance nge nawe ibintu mane nyine nako byansaza mu mutwe ibintu by'urukundo kuko nabona kunze baragiye ubu none nafashe umwanzuro na ibintu by'urukundo wapi. N'umusore muheruka gutandukana mwapfuye iki cyangwa n'icyo wamubwira mu magambo make? Mane ntabwo ajya wimbwira ibintu twapfuye. Ntabwo ajya bikubwira? Wese ntacyo uzi? Ntacyo nzi. N'icyo wamubwira kaka? Ubwo yarambonye abona nyine aranyanze. Nawe uravuga ngo sha mwanya nazimbwa nk'uko jora bivuga. Ndabanze. Wasanga wenda ari uko nywa inzoga. Eh? Wasanga aranyanze kwa sanga. Undi inzoka ni z'abakobwa. Asugo. Nta kibazo umukobwa ukabara n'ubusinzi. Unywa ikintu ukora ikintu. Kugira ukora ikintu kugira wishimishe. Sibyo? Hari ikintu ukunda nk'uko wikunda se? Si wikunda? Hari ikintu nkunda kuruta icyo ni. Uko wikunda wowe? Ni igiki se? Ni Imana. Imana ituma ariko nawe wishima. Na mama. Nyine iyo kubera ko ubakunda uba wumva umeze neza mu mubiri wawe. Kubera ko ukunda abo bantu. Nanjye rero kubera ko nywa inzoga nyikunze ntabwo umuntu yayinkuraho ngo nuko yamushimishe. Iyo nywa inzoga ndishima noneho nyiveho nshimisha umuntu. Nsigare mbabaye kubera ko navuye ku nzoga kandi wapi. Ni ukuri. Icupa. Wenda nzayivaho simbize ko naguhaza ngo duhuye ngo turahuye gutya uhise umbwira ngo uva ku nzoga ngo kugira dukundane ngo twishime ngo kugira dukundane ngo uva ku nzoga wapi wapi mu bigori mu bigori mu bigori muganira noza o papa cyangwa ni ukuvuga ngo niyo yaza ahetse miliyari afite n'urukundo rubaho rwose ntabwo yagukura ku nzoga sha ntabwo yazinkuraho ubwo najya nzinkwa nihishe nyine ariko nkazinkwa izina ry'Imana narubwo nzikunda cyane uzi kukunda inzoga kuruta abantu yego mane nkunda inzoga kuruta abantu tunyire ngiye zituma nishima kandi ndikunda mane ngiye ndikunda iki ndikunda ukunda inzoga kurusha abantu ukunda inzoga ntabwo wankora ku nzoga nge ukunda inzoga kurusha abantu nawe ntabwo nkukunda tu none se dupfuye nta sinzoga inzoga mane ubundi inzoga ikibazo cyayo ni ikihe ikibazo cyayo ituma umuntu asinda ntatekereze neza ntakore ibintu bitateganyijwe agakora ibintu bitateganyijwe inzoga zishobora gutuma umuntu asambana utabiteguye ubikoze nyine nase ko ubikoze ari wowe biba bibangamiye ntangaje no gukunda inzoga kuruta abantu nge nkunda inzoga nta muntu wayinkuraho tu ufite imyaka makumyabiri iki kiganiro ngiye kukireka makumyabiri ubu abantu bari ku isi ntabwo dukunda wikundira inzoga nyine namwe muri mu bintu nkunda ariko n'inzoga ndayikunda ngiye ikibazo nakubwiye nta muntu waza ngo ambwiye ngo uva ku nzoga umugabo wawe yarasanze nyine umugabo muzabana ntabwo muzi gusa ntabwo ushobora kujya gusenga pasiteri akakubwira ngo uva ku nzoga ubu ukiranuke ubu umukristo nabo baba bazinywa aya hari abatazinywa mbabarira sha njye nzajya ninywera inzoga ibintu by'urukundo reka reka uzajya winywera inzoga
Wenda puratini mugatebo kamwe. Mbonye mushiki wa mvumwe mushiki wa platine. Je, mani sinava ku nzoga. Cereka nindwara. Cereka ndwaye nk'ikintu bakawati uva ku nzoga. Ako njewe naze bakubwiye uko giye gupfa akakanya. Bakakubwira ngo ukora ikintu ukunda ni igiki wakora. Kintu nkunda se? Kari byinshi. Cyangwa unwa ikintu sha ikintu ukunda. Kintu nkunda se? Munota wanyuma bakakubwira ati ufite iminota 2. Yo gukoresha mu kintu ushaka. Minota 2 wayimaze iki? Shama nawe. Nanywe inzoga. Nanywe inzoga. Ngapfa nasinze. Wafuripukinye. Utabyumva. Ngapfa nasinze. Yego yego. Ariyo ngo witwa nde? Oye nasi. Asu gona yindi nzoga ngurira. Niko. Aku kwongereza sam. Ndagushimiye ku kiganiro twagiranye. Ndababaye kubera ko wanga abantu ugakunda inzoga. Yanga abantu kuruta uko twe yanga abantu agakunda inzoga. Ako nkunda abantu tuzisangira. Nkambabaze ndamukunda kwa dusangira inzoga. Yambwiye ngo muri babiri ku isi. Umva ye. Nawe? Nawe yavuze ngo umukobwa. Ese byereka mubaye. Igitsina gore. Ari igitsina gabo n'igitsina gore ukundi. Igitsina gore nge nago nkunda abahungu, nkunda abasaza banje mana. Abakobwa ngo bakundira iki? Nago mana ibiyemera. Nanubwo ari uri umugese. Ngo ndiwe. Nuso nge abahungu na mana na abagongo. Yesu. Iyo kononde. Kandi turadwana. Mani nge inchuti mbaga nge wowe nago nge nakubwiye ko abahungu b'inchuti zanye mbakunda ako nago nge ibintu byo gukunda nyene uwo abantu bari bari kutureba bakuri akabo karenge nashire nshaka cyereko mukuru. Oya. Ni inshuti zanje tu. Abakobwa bakunana inshuti zanje n'abahungu bakunana inshuti zanje. Ako umuhungu zaba amashaka ngo kuba ngo sheri wapi nawo nshaka ubu. Na sheri nshaka mwana. Wararakaye. Tuzaganira kuri bibi. Narabahaze. Narabahaze. Cyakuba bibi. Cyatumye nabazi. Mbere se wahoze ubakunde cyangwa wabanze vuba. Na nje na unagonanza abahungu. Nkunda abahungu niko nyine nkunda abahungu ariko nago nge nabo ibintu by'urukundo nyine wapi umuntu wambwa dukunda nabinza namo sinakemera ubwo mba mwanze eganiro na hanga imana wamugisha nago shanda bakunda nkunda abasaza banje nago akuna mabakanye oya Enda fona ya. Okay. Wakoza cyane. Naam.